y'ubutaka guca Magadani ukazazunguruka ukazagera Kaperinawumu, murumva atari kure? Abantu barwanira iby'isi bashaka Yesu w'imitsima baciye kure bazavunika. Nimushaka Yesu yibere muri twebwe, niwe gitangaza cya mbere ko Yesu yagucunguye akaza kubwaho akarangiza byose, kuki ahubwo tumukorere nawe azaduhembe. Imana tugire neza. Twarabiguranya banumva Yesu yarabaye nk'umukozi wa ngo yaravuze ngo nimubishaze mubahe ibiryo, ngo hariho n'abavuye kure isarita amatsinda mu nzira. Yesu apima n'urugendo n'amatike ukoresha, Yesu byose arabizi kuri detail. Iby'Imana bimenywa n'ab'Imana n'ababyawe ubwa kabiri babyawe n'imbuto itabora, nibo babyumva neza. Niyo mpamvu ubona abantu byanga, biterwa n'uko atageze hariya baba aho bavukira, batabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ahubwo babyawe n'Imana. Zaburi nshya. Yesu nashimwe cyane. Zamura ibiganza turamukanye, hari iminsi myinshi. Haleluya. Dushimye Imana yaturinze twebwe twese mu minsi yose isigaye inyuma yacu, itari mike, kandi yose ku mukristo aba ari intambara, kandi muri iyo ntambara harimo no gutabarwa. Imana ishimwe. Dushimye rero Imana yabanye natwe, yabanye nanjye, bana namwe, twongeye kubonana ku nshuro ya kenshi nk'uko twabivuze ko hano atari ubwa mbere. Imana rero ihabwa icyubahiro. Dufite intashyo nyinshi z'amateraniro atandukanye, zose muzakire mu izina rya Yesu. Reka dusome rero ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana, turasoma mu gice cya mbere. Igice cya mbere turahera ku murongo wa mbere tugeze kuri 18. Ni amagambo menshi ariko yose ni meza, ndayavugamwo bike ariko nshaka kuyasoma yose, iyo mirongo yose bashaka kuyisoma. Kadusome rero niba twahageze. Ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana, igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku 18. Aravuga ngo mbere na mbere hariho Jambo, Jambo yahoranye n'Imana, kandi Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana, uwo yazanywe no guhamya iby'uwo mucyo ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si we uwo mucyo, ahubwo niwe wahamije ibyawo. Uwo mucyo niwe mucyo nyakuri, kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse niwe wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenya. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo yabaye umuntu, abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yohana yahamije iby'uwo, avuga yeruye ati, uwo niwe navuze nti uzaza hanyuma niwe unduta, kuko yahozeho ntarabaho. Kandi bimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese, n'ubuntu bukurikira ubundi. Kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se niwe wayimenyekanishije. Amen. Rinkamwe mba nikirije n'ukuri aya magambo, muyikirije ngo amen. Hari uwateye umwaka koko? Amen. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Reka dusoze dusoma mu gitabo cya muhanuzi Yesaya. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ni igice cy'Icyenda. Igice cy'Icyenda turasoma umurongo wa 5 wonyine.
Yesaya igice cy'icyenda umurongo wa 5 wonyine haravuga ngo nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye. Nshaka ko twumva aya mazina rwose ndabinginze. Azitwa igitangaza, iryo ni izina rya mbere. Umujyanama, rya kabiri Imana ikomeye, ashimwe. Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro, amen. Uyu muntu mwiza gutyo witwa Yesu ntituba tumuhaye amashyi waje ameze gutyo? Bonye hano mutegura ibintu byiza byo gushyiraho umuteguro w'abana, kubera ko Noheri uburyo bwinshi cyangwa henshi n'abatitaye ku by'Imana bayizihiza babikorera abana kuko ari mugenzi wabo wavutse. Ariko Yesu tuvuze wavutse twumvise ko yahozeho. Haleluya. Ukuntu aya magambo akomeye, afite imbaraga, afite uburyohe, umukristo yari akwiye kuyamenya, nanjye nkayamenya. Ndi kubabara ko ntayamenya neza nk'uko mbishaka. Haleluya. Ndayasoma nkumva ndashaka kuyamenya, ndashaka kuyakurikiza, ndashaka kubaha uyu muntu nkumva kamere n'inkundi. Ariko uyu nguyu tuvuga Yesu afite imbaraga zo gutsinda kamere, nicyo cyamuzanye. Imana ishimwe cyane. Ndimo ndabihendahendera Imana ngo ifashe kubaha uyu mugabo. Duhora tugaruka buri mwaka ngo umwana yatuvukiye, tukizihiza se kwa bami bavutse, abantu bakomeye ko babayeho ibitangaza n'ibitangarirwa mu isi. Hari umuntu wapfuye bongera kujya bamugarura ngo bari kumwibuka nka Yesu. Barahari bibukwa ku mpamvu z'ibyo bakoze, ariko ntekereza ko bibukwa bikagira aho bigarukira batakwibukwa nka Yesu mu isi yose. Haruhari. Haleluya. Arakomeye rero uyu Yesu tuvuga. Ntekereza ko bahari bakoze ibintu byiza by'ubutwari rwose, bakabibuka bakavuga ibintu bakoze n'impamvu zituma babibuka, tukumva ni byiza kandi ibyo akaba ari nako kuri. Ariko nta uri ku rugero rwa Yesu. Haleluya. Nta uri ku rugero rwa Yesu. Ko Yesu tumwibuka mwivuka, tukabona yanahozeho, tukabona afite amazina atameze nk'ay'abandi, impamvu zo kumwibuka no kumushima no kumukorera. Kandi uyu Yesu burya aruta abandi bose. Twasomye ijambo ry'Imana niko Yohana umwe mu ntumwa 12, buri muntu wese muri izi ntumwa 12 cyangwa abagabo banditse ubutumwa bune bwa Matayo na Mariko na Luka na Yohana nibo bagerageje kwandika muri 12, ariko n'abandi baranditse ba Petero n'abandi bose muzi. Ariko aba bantu bagerageje kwandika ubutumwa bune, buri wese yagiye amuvuga uko yamubonye. Ubu twese tumuteraniye aho, ariko buri wese afite ukuntu babana. Haleluya. Afite nuko yamubonye, afite nuko yamwakiriye, afite ingano yaho yamukwije, afite icyumba yamwemereye. Urebe ukuntu Yesu ari umugwaneza. Icyumba umuhaye n'icyo agumamo, ntarwana ngo avuge ngo ndashaka hose. Ni uburenganzira bwe kumwakira ukamukwiza, akaba hose ukamwegurira, akayobora agategeka. Byakugwa neza kurenza kumutegeka. Ikibazo gikomeye dufite nuko tutamwegurira byose ngo adutegeke. Bimwe tugahora dusa n'abamutegeka ngo dukorere ibi dukorere. Twabaye nka bose tukamusaba kudukorera, ariko twakagombye kumukorera kuruta uko dukorera. Simbizi ko munyumvise, ariko murabyumva. Haleluya. Uyu mugabo Yesu waje gutya, wahozeho kera isi itararemwa. Siko dusomye ijambo ry'Imana ngo ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Ndetse ijambo ry'Imana ahandi ni Yobu wabivuze ngo yari kumwe n'Imana ubwayo yabyibwiriye Yobu. Imuha bya bibazo yamubazaga Yobu, yumvaga ngo yarakiranutse bikomeye, akajya yumva gukiranuka kwe kudahwanye n'amakuba yagize, akibaza ati kubera iki Imana yanteze ibyago narayubaza? Kubera iki? Byaturutse he? Byinjiriye he? Ko njyewe nakumiriye kuki? Iki kibazo mfite ndumva nabonana n'Imana nkaburanira kuri yo. Ariko ijira mutsinda, kuko Imana isubiza uko utayibajije kandi ikagutsinda. Haleluya. Irakomeye rero. Ariko mu byo nari nshatse kuvuga nuko mu by'Imana yamubwiye ngo mbese niba Yobu ko wifuje ko tuvugana,
ndemisi wari inkingi z'isi zishinze kuki? Hari aho yavuze ngo igihe yashingaga imfatiro ngo abana b'isumba byose bakaririmba ngo Yesu yari umukozi w'Imana ngo kandi w'umuhanga. Haleluya! Urumva ko atari uwavutse kiriya gihe tuvuga ahubwo yahozeho, ahubwo kiriya gihe cyo kuvuka yaje ku mpamvu yawe nanjye, tumuhaye icyubahiro cyane. Ukuriya kwicisha bugufi akavuka nkawe, ni wowe gusa yabikoreye nanjye gusa, naho ubundi yahozeho, ntiyaremwe, ntashira, ntagira itangiriro n'iherezo, yahozeho, azahoraho, arakomeye, arahambaye, ateye ubwoba. Haleluya! Tumwizeraho gatoya, yiba tumuzi wese twamukorera birenze aho tugejeje. Imana dufashe cyane. Yohana wamubonye ngo abona, kandi aba bagabo yarabahamagaye abakura ku nyanja y'i Galilaya, muzabisome murabyibuka kuko yagiye ahamagara buri umwe nk'uko nawe yakurobye iwanyu no mu muryango wanyu, akakuzana hano ukaba umukirisitu ukabatizwa, ukumva bya bindi wumvise, ukakira bya bindi wakiriye, ukaba wicajwe aho nuko ari we wabishatse. Haleluya! Nabo niko yabahamagaye, ariko bahageze buri wese agira uko amubona. Yohana we ngo agiye kumubona ngo abona yarahozeho mbere na mbere isi itararemwa, aravuga ngo jambo uyu tuvuga wari kumwe nawe ngo yahozeho kera ngo isi itararemwa, ngo ibyaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Niko Yohana yamubonye, aramuvuga cyane, aravuga ngo kandi jambo ngo njye nabonye yari ubugingo, ngo kandi ubwo bugingo bwari umucyo, ngo kandi uwo mucyo waviriye mu mwijima, ngo ikibazo cyabaye umwijima ntiwawumenya. Ndashaka kuvuga kubana na Yesu, kubana n'umucunguzi, ukaba mu buzima buri kumwe n'uyu mucunguzi waje ku bwawe. Haleluya! Ukaba mu buzima nawe abamo. Ubuzima Yesu arimo niyo bishaririye ahora aryoshye. Haleluya! Iyo uri mu buzima bubana n'uyu jambo, kabone n'ubwo wahura n'ibisharira, abihindura ibiryoshye. Kubyumva byakurushya ukavuga uti ko nshaririwe kandi n'ubu nkaba numva nicaranye binshaririye. Ariko uzarebe iyo ugeze imbere y'ijambo ry'Imana, wumva uburyo utakumvira iwawe, wumva uburyo utakumvira ku isoko, wumva ihumura utahabwa n'umuntu, ubona ihumura utahabwa n'amafaranga n'uwayaguha. Hariho ibindi bintu binezeza umukristo nyamukristo, wa wundi Yohana yavuze ngo jambo yahozeho, ngo twebweho Yohana yaramije ngo twe twabonye ubwiza bwe, arabivuga ku giti cye. Haleluya! Aravuga ngo twabanye nawe, niko Yohana yavuze, ngo tubone ubwiza bwe, ngo ariko ubwiza twamubonanye ngo burasa n'ubwiza bw'umwana w'ikinege wase. Yabuze ukuntu amuvuga, ubusa abantu bose ko hariho n'abafite umwana umwe, ariko yaravuze ngo burasa n'ubwiza bw'umwana, ngo yaje ngo yari ubugingo. Njyena Yohana ngo yaramubonye abona ni n'ubugingo, abona n'ubwo bugingo, ngo ubwo bugingo ni umucyo. Agiye kubona uwo umucyo uviriye mu mwijima, ngo igitangaje umwijima ntiwawumenya, kandi uwo mwijima wavugaga ni Abayahudi batamumenye. Aravuga ngo yaje mu bye, siko Bibiliya itubwiye, ibya bintu bye Bibiliya ivuze ngo ariko abe barahindutse babana ngo ntibamwemera. Arongera avuga ngo icyakora bamwemeye bose. Haleluya! Abamwemeye bose ngo bakizera izina rye, ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abo batari bo. Haleluya! Icyakora bamwemeye bose ngo bakizera uwo mucyo ari we jambo, kandi ijambo akaba ari Yesu, ngo abamwemeye bose bakizera izina rye. Yohana avuga ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abo batari bo. Bari abana ariko kandi badafite se ugiye kuvuga, bwo kuba abana b'Imana. Haleluya! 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 Aravuga ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Arabasobanura rero, aravuga ati abo bantu bizeye, ariko abizera ni beza. Aravuga ngo abo bantu bizeye izina rye akabaha ubushobozi bwo kuba abana b'Imana, ngo ntago babyawe n'ubushake. Ntago aya makuru wayumva hatari umwuka wera ngo akubwire ukuntu umuntu avuka ubwa kabiri, ntago biba. Aya ni amagambo y'abanyabugingo yumvwa n'ugutwi k'ufite ubugingo. Haleluya!
umuntu wese udafite ubugingo ntashobora kubyumva, ariko Imana ishimwe kuko ijambo ry'Imana ari bwo bugingo. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Yesu yigeze kuganira n'abigishwa be, n'ubundi ni muri ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ababwira amagambo menshi. Yari kumwe nabo ngo abantu bari bagiye kumushaka cyane, ngo barahaguruka bajya kumushaka, ngo ariko yaraherutse kubakorera ikintu cyitwa igitangaza, ngo kuko bari bicaye ahantu ngo arabigisha. Bibiliya ikavuga ngo abagabo bari 5,000 ngo utabaza abagore n'abana, kandi nitwe tujya tuba benshi. Haleluya. Ngo arabagabo abaha imitsima ngo bararya barahaga. Ayo makuru murayazi kuyavuga biroroshye. Ngo yari yababwirije ijambo ry'Imana bararyumva, ariko inzara itangira kubaziba amatwi. Ari ibintu uhura nabyo bikajya bikuziba amatwi yo kumva ijambo ry'Imana neza. Noneho Petero nawe ngo arareba ibintu Yesu igihe yari yavuga, aravuga ati ibi bintu nubwo ari kubabwira ntabwo yabonye ikibazo cyabaye mu iteraniro. We yaherutse avuga gusa, burya guhagarara ukabwira abantu imitima hari ibindi bintu bitekereza. Petero nawe yarabitekereje, ngaragenda amwe ati mwigisha, aba bantu inzara irabishigiye, wavugiye kirahagije, basezerere bagende. Umuntu wese ajya kwirwariza ku kibazo. Hano hari ikibazo cy'inzara mwigisha. Kumenya Yesu ni iby'agaciro gakomeye cyane. Basezerere bajya kurwaza ku kibazo cy'inda, kubera ko inzara ibamereye nabi. Yesu ngo arababwira ngo nimubicaza bari mwe muke muri icyo kibazo. Yesu ajya avuga uko abantu batavuga, niyo mpamvu ugomba kumushyira mu buzima bwawe. Haleluya. Ukamuha umwanya wa mbere, ibindi bikaza nyuma, badaye bikakurikiraho, ariko Yesu ahicaye. Wama Imana ikamfasha nawe ikagufasha tukabyumva, kandi kubyumva ntibihagije ahubwo tukabikora. Imana ikadushoboza kumuha umwanya. Haleluya. Abantu Yesu ngo arababwira ngo nimubicaze ngo mubahe ibiryo. Avuga ati ariko wowe ntuzi n'ikibazo gihari. Aha ngaha abantu barahura baza, turi kure y'ibirorero, turi kure y'amasoko, turi kure y'abantu, nta nibyo bintu uvuze byava. Ariko Yesaya yavuze ngo tangaza. Ubundi bitangaza abantu birukaho imeze neza. Yego. Haleluya. Abantu bakunda ibitangaza, ariko Yesu twumvise ko ari we gitangaza. Kwiruka wiruka ku bitangaza, uzabyihorere wiruke kuri gitangaza, muturana azagutangaza. Haleluya. Yesu ni we gitangaza umuntu ari wenyine, cyangwa akanagutangaza mu bandi. Yesu ntibamenya ko ari we gitangaza, ahubwo aravuga ati umve basezerere bagende. We ntuzi amakuru ari hano, hari inzara, hari ikibazo cy'uko turi kure yaho ibiryo byanaboneka. Undi mwigishwa ntibutse aravuga ngo nuwagira amadenariyo 300 ntago yabahaza. Abari aha ni benshi cyane. Mwigisha ntago yigeza abareba ngo babare. Hari ibintu tubaza Yesu abizi kuruta uko ubizi, kuko bijya kuza yari yabibonye. Haleluya. Ibintu bikugoye bikubabaje ubona byabaye ibibazo by'imisozi byaje birora, dore bitaraba, yari yarabibonye, arabipima, arabigera, arabyihorera ngo bize ko nibihamusanga ntacyo uzaba uzisanga ntacyo wabaye. Imana itugirire neza cyane. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo undi aravuga ati nta mitsima iraha. Undi mwigishwa aravuga ati hano hari umuhungu cyakora umucuruzi, asigaranya amafi 5, asigaranya imitsima 5 n'ife 2. Ati sibyo bintu urumva hari uwakwirirwa bizana imbere y'abantu. Ariko Yesu, Yohana yaravuze ngo we kubabwira iryo jambo yarazi cyari bukore. Ijambo wahozeho dukwiye kumuha umwanya. Muri iki gihe akwiriye umwanya wa mbere, ibindi bikaza nyuma, kuko ibindi iyo bije arabitegeka, ariko iyo bibanjemo biramwirukana bikamuheza, kandi ukagira ingorane z'ubugingo. Ndavuga ingorane z'ubugingo, iby'umubiri tubyihorere, kuko ibyo ngibyo ingorane z'umubiri n'ubuzima tubusangiye n'abatazajya mu ijuru. Ariko hariho undi muntu wacu w'imbere utuma twicara aha. Uwo muntu w'imbere ari wo wabyawe nk'uko Imana ishaka, azava mu Rwanda ajye mu ijuru. Haleluya bene data. Maze biranakugora iyo bakubwiye ngo baguhanuriye ngo kujya hanze, bavuga uti ibyo byaturuka he? Biroroshye, kuko Kristo muzima azava ajye mu ijuru kandi agereyo. Simbizi ko mu nyumvise. Bibiliya iravuga ngo Yesu aravuga ngo mubicaze.
sinsubira muri ayo makuru menshi. Murabizi yuko ngo yazanye ya migati 5 n'ifi 2 baramanyagura, arabwira abigishwa barabibaha. Ntago Yesu agira abakoresha, ujye wemera gukoresha. Ntago Yesu yabifashe ngo abari ubiha abantu kubera ko bari yabashidikanije. Nubwo unashidikanya, nubwo ufite intege nkera gushaka ngo umukorere, haleluya, nubwo wigaya, ni wowe ashaka nyine aho hari icyuho ngo akizibe, ahashyira izindi mbaraga zo kugukoresha. Aravuga ngo aho nimubagaburire ngo bararya, Bibiliya avuga ngo birasaguka. Yesu arababwira ngo baratangara, bahindura amagambo ngo Mwami Yesu ngo ya mitsima irasagutse. Aravuga ngo mu bitoragure hatagira igipfubusa. Kwa Yesu ntacyo gupfubusa gihari. Mu bitoragure hatagira ikintu gipfubusa. Bibiliya avuga ngo barabitoraguye havamwe intonga 12 cyangwa ibitebo 12. Baravuga ati mwigisha, igitangaza kirabaye, ya mafi make ibyo twashidikanyagaho birabaye, arasagutse, turabigenza gute? Yesu aravuga ati nimuzijyane izo ntonga 12. Hari icyo yarakoze, yarabonye ko kwizera kwabo kuba guke. Zira ntonga 12 kubigishwa 12 zirasobanura ko yarabahaye ijambo ryuzuye ngo bazagaburira ibindi biterane, cyangwa se bazakora ibitangaza nyuma yamaze kujya mu ijuru. Haleluya! Rero abantu bashaka ibitangaza, ariko iri kumwe na Yesu niwe gitangaza. Niko Yesaya yavuze ngo azitwa igitangaza. Ntabwo igitangaza ari uguhabwa inzu n'amafaranga n'ibyo ukennye. Igitangaza ni Yesu ubanza, kuko niwe wibanze. Ibindi abitanga ku bwende bwe, abyimanye ni igitangaza, abitanze ni igitangaza. Mu bikomeye turatangara, mu bishekeje turatangara. Ajya akora ibitangaza by'uburyo bwinshi. Haleluya! None uramufite. Yohana arahamya ngo twabanye nawe tubona ubwiza bwe usa n'ubwo umwana w'ikinege wase. Haleluya! Aba bantu bamaze kurya imitsima rero, abantu benshi bose bataha bamwijejwe n'icyo kintu akoze. Ijambo ry'Imana ritagwije imbaraga cyane, ahubwo bagwirije imbaraga ku mutsima yatubuye. Batahane Bibiliya avuga mu gitondo mwejo baramushaka ngo bongera kujya kumushakira aho baririye ya mitsima. Wowe kujya urushakira Yesu kubitangaza yakoze, ujye umushakira umwanya ahubwo abe muri wowe, niwe gitangaza wenyine. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya! Bibiliya iravuga ngo bajya kumushaka rero, ngo batega amato baza kumva inkuru yuko yagiye i Kaperinawumu hakurya y'inyanja. Bageze ahantu yabahereye imitsima basanga ntawe uhari, ahubwo ngo bumva inkuru ko yagiye i Kaperinawumu, ngo batega amato bamusangayo. Bibiliya avuga ngo abandi baciye ubutaka bamusangayo, ngo bageze baho bagiye. Iyo ubutaka ntiyakure mw'abakristo mwe, iyo ubutaka ntiyakure. Buriya nimbivuga Patrick ashobora kubyumva. Nanjye nagiye gutega ubwato ujya i Kaperinawumu, si inyanja nini y'i Galileya, ni ngufi ya wagenda. Ariko iyo ubutaka guca i Magadare ukazazunguruka ukazagera Kaperinawumu, urumva atari kure. Abantu barwanira iby'isi bashaka Yesu w'imitsima baciye kure bazavunika. Nimushaka Yesu yibere muri twebwe, niwe gitangaza cya mbere, ibindi azabikora. Imana itugirire neza cyane. Haleluya! Turana nawe. Hari igihe uruha ukumva wajya mu misozi, ukumva wajya mu mataba, ukumva wamushakira mu bahanuzi, ukumva wambaririza ahantu hari hose. Ni inyota, ariko muha umwanya ko hari igihe ibyo bijya bibura, ntubone umwanya wo kujya kumushakira hahandi aho twaririye imitsima. Ntago muzi ko iminsi ishize twawuze aho twariraga ya mitsima, umuntu wese akicara iwe, utari ufite gitangaza. Wagize ngo imiraba yaramusize. Ngo baragenda rero bajya kumushaka, bamugera. Uzi ukuntu Yesu ari umugabo mwiza. Bamugeza baramubwira ati mwigisha, twakubuze, wagiye ryari? Baramubaza ngo hano wahageze gihe ki ko twahereye inaka tugushaka tukakubura? Arababwira ngo ndababwira ukuri yuko amagambo navuze atari yatuma munshaka, ngo ahubwo ni ya mitsima mwariye mugahaga. Ntimukorere ibiryo imitsima idahaza, ahubwo mwemere umutsima nzabaha. Ngo baravuga ati iby'umutsima uvuze se basogokuruza abo ntibariye manu mu butayu? Arababwira ngo ndababwira ukuri yuko Mose atari we wabahaye umutsima cyangwa manu, ngo ahubwo ni data wabahaye umutsima. Ngo ariko nanjye umutsima nzabaha uzawurya azaba witeka ryose.
bumva barafashijwe, baravuga ati ujye uduha uwo mutima gusa inzara po n'aka kaga katuva imbere. Abantu bajya bumva iby'Imana nabi bakabiyoberamo kubera batakiriye igitangaza ngo bamuhe umwanya wa mbere. Ndashaka kubwira ngo ha Yesu umwanya wa mbere, kuko niwe gitangaza, niwe mujyanama uruta abandi, ni Imana ikomeye, ni Data wa twese udapfa uhoraho. Haleluya. Ubutware bwe buri ku bitugu by'ubutware bwe ntibushira. Ikindi ni umwami w'amahoro, niwe waguha amahoro. Na hahandi hari aho ujya uyabona ikindi gihe ugasanga yahimutse ari yamara igihe gito, ariko Yesu ni umwami w'amahoro, akwiye umwanya wa mbere mu bugingo bw'umukristo uwo ari we wese. Uko iminsi tugezemo niyo gutuza Yesu, si yo kujya guhora tumushaka. Murakoze ko munyumvise. Haleluya. Iminsi tugezemo niyo guha Yesu umwanya wa mbere agatura, pana bya bindi byo kwango cyangwa twagiye ubunaka tubona Imana. Hari igihe ubunaka bitazemera ko tugerayo. Twagiye mu Kanyarira ngo twagiye muri wa mugezi ngo ayo mazi yakumenetse uhita wumva ubuzima buhindutse. Hari igihe rero hazaba hakinze, ariko gitangaza azaba ari indani. Haleluya. Hari igihe bitakunda, murabona bitakwemera. Nitwabanye ibimenyetso byabyo ko hari igihe bitakunda se. Ariko abamwizeye bose ngo yabahaye ubushobozi butatangwa n'ibiryo n'ifiriti n'amafaranga, butava ku miryango myinshi, butava ku izina bakwita, butava ku kazi wahabwa, butava ku ntebe bakwica. Ubushobozi bwo kuba uriwe ukaba umwana w'Imana, Imana ikaguhozaho amaso. Yesu arabwira ngo uwo mutsima nzabaha rero, bafashijwe bati duha uwo mutsima iteka. Ahita babwira ati uwo mutsima rero mba n'umubiri wanjye n'amaraso yanjye. Baragwa, teraniro riragwa. Uzayasome ngo bose basubira inyuma, ngo n'abigishwa be n'abamukundaga bamukurikira ngo basubira inyuma, ngo Abayuda barivovota baravuga ati ko tuzira n'intumbi, ni gute batangira kumuvuga sasa amavuko ye, batari kuyu ntago ari mwene Yosefu na Mariya n'abavandimwe be duturanye, n'abashiki be ntiduturanye, gute tuzarya inyama ze tukanywa n'amaraso ye koko? Ngo abantu basubirayo bati kirazira Umuyuda no gukora ku ntumbi, ntitubyemerewe nkanswe kurya inyama z'umuntu. Bumva barabihiwe ngo basubira inyuma, ngo bareke kumukurikira. Abigishwa be nabo ngo baritotomba mwibanga mu mutima. Yesu arabahindukira ati namwe se mubaye nk'abandi? Namwe murashaka kugenda namwe bavandi? Namwe tuziranye ku bintu koko? Namwe muragiye se? Petero aravuga ati twakuva hose tukajya he? Ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo wenyine, natwe tukaba twizeye. Yaravuze ngo twakuvaho tukajya kuri nde? Haleluya. Twakuvaho tukajya kuri nde? Ko ari wowe ugira amagambo y'ubugingo, natwe tukaba twizeye. Yesu akomeza kubaganiza ijambo nashatse kuvuga niriye. Ni rya jambo Yohana yavuze ngo azaza ari umucyo kandi twamubonye nk'ubugingo. Yesu aravuga ngo aya magambo mbabwira, aya niyo mwuka kandi ubu nibwo bugingo. Imana ihabwa icyubahiro cyinshi cyane. Haleluya. Jambo wahoranye n'Imana niwe bugingo. Umwakiriye ababonye ubugingo buhoraho bidasubirwaho, kandi iyo umufite mu mutima agafata umwanya wa mbere, nta gukundira gusa n'abandi, nta gukundira kwiyahura. Ubundi imibabaro duhura nayo umuntu ashobora kwigenda, niko bajya bavuga Abanyarwanda ngo yarigennye aragenda, yariyahuye aragenda. Ariko jambo tubana ajya twereka ibindi byiza tuzabona imbere mu bundi buzima buzaza, bigatuma dukomera. Iyo umufite rero, Yesaya yavuze ngo duhawe umwana w'umuhungu, niko Yesaya we yamubonye, ngo yamubonye tumuhawe ubu nyine ngo bamuhawe uwo mwanya. Aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu, kandi Yesaya bihanuye kera cyane mbere y'aba ba Yohana, nyuma y'imyaka magana n'amagana. Duhawe umwana w'umuhungu, abona n'amazina ye azitwa igitangaza. Aravuga ati kandi azitwa n'umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Ubutware no gutegeka biri ku bitugu bye, aje adameze nk'abandi. Haleluya. Iyo wakiriye umwami Yesu akaba muri wowe, ni uhora gutangaza, ntasiba gukora ibitangaza. Imana nishimwe cyane. Kuza kwe no kuvuka kwe byaje nk'igitangaza. Amen. Murabizi ko ajya kuvuka ntabwo muzi ko hasuye umukobwa w'umwitonzi witwaga Mariya usabwe, ubukwe bucyuzwe ejo bundi, amatariki yaravuzwe, biteguye
witonda utarigeze akora ibyaha ngo acengera akora ibyaha by'ubusambanyi, nawe ubyiyiziho ufite ubuhamya bwiza. W'umukene wahari i Nazareti, utaravukiye Yerusalemu, utarize amashuri menshi, utazwi nk'ikirangirire, Yesu anyuraho kugira ngo n'abatari bazwi twese azatugereho. Niyo mpamvu yagiye kwa Mariya, kugira ngo adaturuka hakomeye abahoroheje bagasigara, aturuka iyo ngiyo kandi asozereza i Yerusalemu mu basirimu ngo bose baziwe, abaha ikaze hatabuze n'umwe. Imana ishimwe cyane. Yesu burya ari umugabo mwiza, azi detaye z'ubuzima bwose. Yaciye mu nda kugira ngo azarengere impinja nazo muzika umwanzi azihiga, amenye neza ikibazo kiba mu nda ku ruhinja. Aza nk'abandi bana, ariko ngo yahozeho isi itararemwa, siko ijambo ry'Imana ryavuga. Urumva uwo mugabo ataravutse ku gitangaza, avukira kwa Mariya. Marayika bimubwira, amubwira ati ibyo umbwira ntibibaho, ntago byashoboka, jewe ntago byabaho. Icya mbere ndasabwe, cya kabiri sinteze kuva ku Mana ngo ndeke ubwitonzi ngo ngiye none nzabyara gute. Ariko babimubwiye muziko bamubwiye ati imbaraga z'Imana zizakuzaho. Sifa kwa Mungu. Ni bwa butware, ni muri bwa butware bw'uwo wahozeho isi itararemwa. Tumuhereze icyubahiro, agira ubutware bwinshi. Ibi bintu iyo tubivuga abantu benshi ntibabyizera, bavuga bati bishoboka bite. Ni uwabyawe n'Imana, uwabyawe n'imbuto itabora ryo jambo ry'Imana, arabyumva kandi neza cyane. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Havuka kurya rero, hashira ubwana arakura, yonka ibere kugira ngo yumve uburyohe bw'amashereka. Uyu mwana wavutse avukira mu bashumba, agiye kuvuka kandi bya ubuhanuzi. Umva barokore bene data, hari ibintu by'ubuhanuzi bitugusha bikatunaniza ati ibi ntabwo ariko Imana yari yabivuze. Imana igivuga ibyo ishaka ikabisohoza uko ishaka, ikabizana mu isura ishaka. Ntabwo nzi ko munyumvise. Ikabisohoza mu isura ishaka. Abahanuzi bari baravuze yuko ubuse Yesaya wavuze ngo azaza ari igitangaza, ngo umugiye nama, ngo Imana ikomeye, data wa twese uhoraho. Ntabwo muzi ko ari byo Abayahudi barigenderaga. Yajya kuvuka akajya i Betelehemu, akajya hariya i Nazareti kwa Mariya ku mukene mu bukwe bugayitse, akavuka nk'ikinyendaro. Tubivuge gutya mu mbabarire cyane gukoresha ijambo, ariko niko yaje. None se abari mu Mariya nta byaha yakoze, niko mubizi? Haciyeho amagambo. Niba hari ibintu bikubaho, ariko hariho imbaraga zikingiriza abakirisitu kandi bagatambuka bakagenda neza. Haleluya. Muri bwa butware bwe bwavuzwe kare ko azaza ubutware no gutegeka ari amahoro. Mariya yarahanyuze, ariko ntugire ngo babihaga amashyi, ntugire ngo yacyuje ubukwe babishima. Harimo ikibazo cyarakomeye kigera no ku musore, kugeza ubwo Yosefu afata icyemezo, aravuga ati nkurikije ko ndi umukiranutsi singiye kumukoza isoni, ariko mubenze mu ibanga, nzicecekera sinzishyuza n'inkwano, nuko tubirangirize mu ibanga. Umugira ngo byari byoroshye kuba yaraje ari igitangaza, ngo uko yaje. Niba Yosefu rero yaragenderewe n'Imana iramubwira iti rongora umugeni wawe, bimeze bitya, nawe ahishurirwa ubwo bwiru. Kubw'ubwiru Yosefu aramutwara, kubw'ubwiru bw'Imana yavuganye n'Imana. Iby'Imana bimenywa n'ab'Imana n'ababyawe ubwa kabiri, babyawe n'imbuto itabora, nibo babyumva neza. Niyo mpamvu ubona abantu byanga, biterwa nuko atageze hariya aho bavukira, batabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore, ahubwo babyawe n'Imana. Haleluya. Niho Yosefu yabyumviye. Yesu aza gutyo, ariko izo mpamvu zose aza mu binegu. Murabona yaravutse hatari ibinegu. Mariya ashyingirwa mu binegu, inkuru zitari nziza, ariko biraba. Arabyara, bati dore n'amezi ntiyarageze, biraba. Aza rero Abayahudi ntibamubona nk'igitangaza nk'uko Yesaya yamuhanuye. Murabona aje nk'uko babyibwiraga. Sinzi uko batekerezaga, ariko bumvaga azaza ari umwana ukomeye, uvukiye mu bakomeye. Hari ukuntu babirebaga, azi uko abantu batabibona. Hanyuma rero ngo aza ari umucyo kandi ari ubugingo. Hanyuma asanga abantu bari mu mwijima, ngo abe ntibamumenya. Kutamumenya kwatumye avukira mu bashumba. Murabizi ko ariho yavukiye, ariko kugira ngo Imana isoze ijambo yavuze, kuko iby'Imana ukwiye kubana na jambo akagusobanura, akakugira inama, akakwereka inzira y'ukuri n'ijya mu bugingo. Iyo mutari kumwe wayoba. Niwe wenyine nzira n'ukuri n'ubugingo, kandi niwe utuyobora inzira, niwe utujyana hwazi. Uwo atari imbere ntabwo yagerayo. Ni ibintu bikomeye ariko byoroshye mu mwuka. Imana nishimwe cyane. Hanyuma Yesu umwana w'Imana uyu nguyu tuvuga,
agiye kuvuka Imana ikora ku mitima y'abatware cyangwa abategetsi bariho icyo gihe ku ngoma ya Yuriya mugabo. Augustin aravuga ati umuturage wese asubira iwabo ku itongo ry'iwabo aho yavukiye bajye kwandikwa. Bavandimwe ba Kristo bene data, ubu ngubu bavutse ngo umuntu wese ajye kwandikwa aho yavukiye. Feri ya mbere nayifatira Masisi. None mbabaze, biranyoroheye muri iki gihe? Biranyoroheye gufata inzira nkajya Masisi nkajya aho navukiye? N'imyaka ngize ntanibuka, murabona binyoroheye? None wowe wicaye aho ntuza aho wavukiye, ubwo muze no gufata y'umurenge abantu bakajya umurenge kwandikwa n'abandi. Muze aho yavukiye uriya mushumba wacu ntago mpaza, ariko umuntu wese yashakisha ku itongo rya hehe ry'iwabo. Mwumvise aho umugabo uzaza ari igitangaza, maze mu gitangaza hazamo umuruho w'abaturage koko. Abamanuka bazamuka bati ni hehe? Yosefu atangira kubaza ati harya iwacu ku ivuko ni he? Bati ni Betelehemu. Mariya barakuriwe we, iri buvuke uyu munsi. Atora inzira Vinazareti ajya i Betelehemu, ni kure, mutibwira ko ari hafi. Nta modokari zariho, nta ndege zari zihari, kereka inyumbu n'ibindi nk'ibyo. Uko yagiye ntago mbizi, ariko yaragiye atwite, bamushyira ku nyumbu, bamushyira ku ifarashi, atwite inda nkuru. Babyeyi bene data, murumva urwo rugendo ruroroshye. Ariko Yesaya yahamije ngo azaza ari igitangaza. Haleluya! Yesu niwe gitangaza. Birya bitangaza bidushimisha ni imirimo ye, ariko iyo wamwakiriye warakiriye igitangaza. Haleluya! Mariya utwise igitangaza, akora urugendo rw'umuruho rutabaho. Abagiye i Betelehemu, abagezeyo mbere, abakire bafata aho barara. Mariya na Yosefu abakene barandikwa, niko indi mumereye nabi. Ibisepa n'urugendo rutuma indi birahiye rwose. Ati rega bimeze nabi, bashaka aho bacumbika barahabura. Ariko hagiye kuvuka nde? Munsubize, hagiye kuvuka iki? Abakera baririmbye ngo naho imirima yarumba singira icyo nsoroma ngapfusha amatungo nkareka ibyo nkunda, ngo arampaza wenyine. Umvise icyo gitangaza? Ariko uyu munsi twe turaririmba tuti uzabemeza Yesu, uzabemeze. Ubwo nibwo Imana iguhaye akazi, urupangu rwawe imodoka ukayikata. Ubwo nibwo tuzemeza abadupingaga, tukabereka ko dufite Imana itavogerwa. Ariko abandi baravuze ngo naho imirima yarumba singira icyo nsoroma. Yesu gitangaza arampaza wenyine. Ngaho ubukristo bushingiye, ntabwo ubukristo bwinshi no gukizwa cyane bisobanura ubutunzi ingororano tuzazihabwa abakiranutsi bazutse. Icyo akora turi muri ubu buzima, haleluya, yatwemereye ko azadufasha ibyo kurya n'imyambaro byose yarabyemeye. Sifa kwa Mungu. Mvuze ibintu mutari ukunde cyane ntibikunezeze, ntusimbagurike, umurana bya bindi azabiguha. Imana nitugirire neza mu izina rya Yesu. Umuhungu w'igitangaza uvutse, reba ukuntu nyina yabaye, ababuze n'aho amubyarira. Ibintu bikomeye mwabagore mwebwe twarabyaye murabizi uko biba bimeze. Bihangana iyo umwana aje ahaziye naho abagiye mu kiraro cy'inka, abamubyariyeho mu muvure. Si ubwo muzi ngo ni n'umuvure? Niko mubizi? Muzi ngo ni n'umuvure ko ari ikintu murabona izi Yorodani dukora mu gihe nagezeyo. Urabona izi Yorodani ni umuvure, ariko nyine ni mu mabuye. Kiriya gihugu ni agasi nyine, ni ahantu bakoze nk'uko uzi Yorodani bayikora, niko uwo muvure umeze. Aramanuka rero ajyamo abariho umwana avukira. Ariko kuvukira hameze gutyo ntabwo byakuyeho ko havutse igitangaza. Haleluya! Urumva Yesu atari we gitangaza? Ndashaka kumva igitangaza cyabereye mu bashumba. Cya gitangaza cyavutse, ariko mu bitangaza Imana inanigaragaza. Bibiri iratubwira ngo abanyabwenge iyo rirasira babimenye, babona inyenyeri ngo y'umuntu wavutse ariko utameze nk'abandi. Imana ihabwa icyubahiro ku bwa Yesu. Izo nzira zose mvuze, Yesu ni wowe yaje ku mpamvu yawe, yari yarahozeho, yari yararemye isi n'ibiyirimo, ibyo byose byari byo yaremye. Uko kwiyoroshya kose ni we yashakaga ngo azaguhe n'ubugingo buhoraho. Ntidukwiriye kumushima tukamuha umwanya wa mbere akaba muri twebwe.
izo nzira zose yaciyemo yari yarahozeho, yari Imana ikomeye, ariko aza nk'umuntu ngo abone umuntu. None nawe urahari, nanjye ndahari, turamushimiye Yesu wabikoze ngo atubone. Imana ihabwa icyubahiro. Ikintu Yesu adushakira cy'ijuru gikomeye kurenza ibyo azadukorera turino. Iyaba twarihishurirwaga twakwishimira imibabaro yacu. Niko Pawulo yavuze ngo si ibyo gusa twishima no mu makuba yacu, kutuzi ko dutera kwihangana kukabyara kunesha kukazana ibyiringiro bidateze na rimwe kuzadukoza isoni Yesu agarutse. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Havukiraho nuko yavutse, abanyabwenge baje nabo bazana andi makuru mashyashya Abayahudi batamenye. Uyu mubyeyi wabyariye hariya sinumva ko yabonye amateremusi y'ibikoma n'ibindi bikwiriye ababyeyi. Ashobora kuba yarabonye bikeya kuko yabayeho, ariko abanyabwenge reka bagera i Yerusalemu rero babaciye kwa Herode baravuga ati twabonye inyenyeri y'umwami wavutse, tuje kumuramya tumuzaniye amaturo. Herode ngo hagarikana umutima n'ab'i Yerusalemu bose. Havutse iki? Havutse umwami muri iki gihugu, inyenyeri ye niyo yaturangiye. Havutse iki? Havutse umwami, kugira ngo ibyo Yesaya yahanuye bikunde bishike, iryo zina rikunde rivugwe. Haleluya. Iby'Imana bimenywa n'ubumana, bimenyerwa mu mwuka, ntabwo bigenzuzwa umubiri. Imana nitugire neza cyane. Nimwumve icyakurikiyeho. Herode ngo ahagaritse umutima arababwira ati nimuze mumbwire igihe mwaboneye iyo nyenyeri. Yaba yaravutse ryari? Ngo ahamagara abantu b'i Yerusalemu, ahamagara Abayuda, ahamagara abatambyi n'abanyamategeko n'abanditsi bandikaga amategeko ya Mose, aravuga ati nimumbwire uwo mwami uzavuka azavukira. Barabivuga nk'ababifite ku munwa, batazi ko umucyo waje, batazi ko ubugingo bwabasesekayemo. Ubugingo bwaraje, mureke twakira ubugingo kurenza ibindi. Yesu azabiduha, arabitegeka, arabiyobora. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Harababaza, ababajije baravuga bati birashoboka bana, ngo barabivuga basoma mu byanditswe baravuga ati Bibiliya ivuga ko azavukira i Betelehemu umwami w'Abayuda, niko tumutegereje. Naho kera yaravutse, cya gitangaza cyaraje ngo abe ntibabimenye. Siko abantu bategereje ibyarangiye, siko abantu bategereje ibidahari byabaye kubera kutaba maso. Mana uduhe kuba maso, ndakwinginze. Mana dufashe. Siko abantu bategereje igihe gihise, dutegereje kuza k'uyu mwami. Turavuga amateka ye yo kuvuka n'impamvu zo kumuzana, ariko dutegereje ko n'aka kanya ashobora kuvuza impanda, kandi abizeye izina rye bose bakazamuka, batamwiringiye bagasigara. Kikaba ikibazo gikomeye. Icyakurikiyeho kuri wa mwana w'igitangaza niki? Nuko ngo Herode yavuze ati none ntimwamenya aho yaba ari. Ngo abwira abanyabwenge ati nimugende mumushake, nimumubona mugaruke mumbwire nanjye njye kumuramya. Ariko ngo ntabwo yari yo gahunda. Abanyabwenge murabizi ko birivanga Imana yababurije mu nzira gusubira kwa Herode. Bibiliya iratubwira ngo Herode abonye abanyabwenge batagarutse, yafashe gahunda yo kumwica, ariko yoberwa naho yavukiye, ko yaje mube ntibamumenya. Umucyo wageze mu mwijima, umwijima urakomeza. Ubu mwijima barabishakisha, ariko Bibiliya ngo Herode afata icyemezo cyo kwica abana b'abahungu gusa batarengeje imyaka 2. Barashakishwa, ariko Imana iteye ubwo biratangaje. Ntago Yesu yari gupfa icyo gihe, yarategereje gupfa igihe kigeze gitangaza ngo abanza akora ibyo agomba gukora. Haleluya. Ntiyari gupfa icyo gihe ngo marayika w'umwami Imana asanga Yosefu na Mariya, garabwira ngo nimuhungishe umwana na nyina. Naratangaye. Ibintu ushaka ko Imana ikora ibyo ishaka. Yesu ko ni umutware. Umutware ni umenye uko abaturage babaho, ntago abaturage ari bo bagena uko umutware abayobora. Mwemere tuyoborwe na Yesu, igitangaza azatuyobora neza. Haleluya. Hari ibintu byinshi batuzanira abatuyoboye ukumva ntago bihwanya nuko ushaka, ariko nibo bakureberera. Naratangaye. Imana ntago yagiye ngo ijye kwica Herode, ahubwo yabwiye Yosefu ngo hunga. Hunga n'umwana na nyina. Herode ashaka kumwica, kandi Herode arakomeza arayobora kugeza igihe cye cyose yakirangije. Imana ntikererwa, reka igihe kirangire. Ubundi igihe cy'abantu kirabanza, ikimana kigaheruka. Imana ishimwe cyane. Ari nkawe wabigenza gute? Kuki rwose Imana yemeye ikavuga ngo nihahunge Yesu na nyina na Yosefu ngo bahungira mu Egiputa,
kwari kugira ngo ibyanditswe byose bisohore, ajye mu hariya muri Afurika natwe azatuzana ibirenge by'umucunguzi bikandagireyo natwe tuboneke. Umugambi w'Imana ni muremure. Mukristo mwene data, ndagusabira ngo ubane na Yesu ku giti cyawe wenyine, kuko nagaruka ntazaza kujyana korana, azaza kujyana abizeye. Ntazaza kujyana abavuga muri rusange, azaza kujyana abizeye. Haleluya. Yaje muze ariko abe ntibamumenya. Yaje ari umucyo ariko uwo mucyo ng'umwijima umwijima, ariko bamwemeye bose bakizera izina rye. Yaduhaye ubushobozi muri bwa butware buri ku bitugu bye bwo kuba abana b'Imana. Yohana yabibwiye abantu ntibabyumva, abanye batabyumvise aravuga ati bakundwa, ubu mutubona turi abana b'Imana, kandi ibyo tuvuze niko bi. Hano barabareba ati abana b'Imana b'inzererezi. Hana b'Imana bari ibyabo bikarangira mu koko muzu imibereho y'intumwa ntiyari myiza. Abana b'Imana. Ariko Yohana avuga ati uko ikibazo kiri muko tuzamera ntikurerekanwa, atari ko icyo tuzi twebwe. Ugomba kugira icyo umenya kuri Yesu ku giti cyawe. Icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa, icyambere tuzasa nawe, cya kabiri tuzamureba uko ari. Ati umuntu wese ufite ibyo byiringiro yiboneza, ariko ubundi turabana b'Imana rwose. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu arababwira ati nije mutsima wavuye mu ijuru. Aya magambo mbabwiye ni umutsima kandi ni ubugingo. Gitangaza yaraje. Iyo wakiriye Yesu, ibindi byose arabikora ku bwende bwe, akora ibyo ashaka. Imana nishimwe cyane. Yesu uwo ni igitangaza, ni umujyenama, ngo ni Imana ikomeye, ni data wa twese uhoraho, ni umwami w'amahoro. Ajya no mu ijuru yabwiye abigishwa be ngo mbasigiye amahoro, ariko ntiyabaha amafaranga, ntiyabaha akazi, nta ministeri yabahaye uretse kubabwira ko bazaroba abantu, bazabwiriza bakaririmba. Ibi turimo nibyo Yesu yadusizemo, turi mu kwacu. Haleluya, haleluya. Turi mu kwacu, ntabwo turi mu kundi, turi mu kwacu. Sifa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ibi turimo turi mu kwacu. Niba uzi ko Yesu yaguhamagara mu kwawe, guma muri iyi sambu ya Mesiya kandi ukomeze. Haleluya. Hehe. Yarababwiye ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye abe muri mwe. Ariko amahoro mbahaye ntabwo ari nk'ay'ab'isi, ngo kuko ab'isi bazaseka mwe murira. Ntabwo ariko handitse ngo muzarira ab'isi baseka, muzababara, ab'isi bazabanga, bazanabica. Ariko arababwira ati ariko muhumure, nanesheje isi. Haleluya. Arongera abona ntibihagije, aradusengera. Ariko Yesu yarakoze, asengera bariho, ariko asengera natwe ngo n'abazizezwa n'iri jambo basigiye bose ndabasengeye ngo barinde umubi. Sinsabye kubakura mu isi, ariko barinde umubi. Ubu nubwo umuba dushaka turarinze, ubu nubwo aduhiga turarinze. Haleluya. Ushobora gufata isanane cyangwa kandi gasimbu gaterera mu icupa, inkoko ikagashaka ikaruzi, idomi icupa kakagumamo, iyo katavuyemo ntacyo kaba. Niko uri muri Yesu ameze. Satani abakureba hano, ariko kandi ukaburindiye mu zindi mbaraga. Azitwa igitangaza, data wa twese uhoraho, Imana ikomeye. Haleluya. Umwami w'amahoro. Iyo uri muri we ugira amahoro. Amahoro yatanze ntakomoka ku mafaranga, ni amahoro y'ibyiringiro by'ibizaba bakiranutse bazahabwa bazutse. Urayagira. Wishwe n'amaganya, warubabaye cyane, humurika. Inzira twahamagariwe n'imwe n'iy'umusaraba. N'umwami wacu waje yaciye muri iyo nzira, baramuhiza ariko ntiyapfa. Isobanura ko Satani yaduhiga, ariko gupfa ntago birimo tutavuye mu mwami, kereka dusohotsemo gusa. Sifa kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Duhawe umwana w'umuhungu uzitwa igitangaza. Yesu w'igitangaza, ntimuzi ko yaje kugira ngo bamwizere, akajya agenda akomeza gukora ibitangaza. Reba bamwakiriye. Nta muntu wigeze ajya kumushaka ngo amuninire ngo avuge ngo yamvuze nabi. Ariko Yesu yishwe n'abantu, ariko ntiyazukana inzigo. Tumuhaye icyubahiro kuko aruta abantu rwose. Haleluya. Bamuvugaga nabi, baramurwanije, bakoze ibishoboka, ariko Yesu abagira neza. Yesu ni umugwaneza. Twigumire kuri Yesu mw'abakristo mwe. Ubundi hano twahazanywe no gushaka Yesu, si we twaje gushaka. Tumukorere, twe kumukoresha.
ikibazo gikomeye twarabiguranuye abantu basigaye Yesu nkorera ibi, Yesu mpibi, nkorera ibitangaza, ariko Yesu urenga unkorera ibi. Yesu ni umukozi wawe ko Yesu yagucunguye akaza ku bwawe akarangiza byose, kuki ahubwo tumukorere nawe azaduhembe. Imana tugire neza. Twarabiguranya abantu bumva Yesu yarabaye nk'umukozi wa ubundi iyo ufite umukozi uramutegeka ukora ibi, ukore niba, uteka ibi, utegura uryo, mbese ntugire aho ujya ukora ibi. None dusigaye tubibwira Yesu ndinda, Yesu nkorera ibi, manibi, ariko ubundi uri he? Ndagushaka. Wagira n'umuboyi wawe. Ubwo tumwiyegurire gitangaza ture muri twebwe adukoresha, bizaba bihagije kuruta uko yadukorera rwose. Abo yakoreye batamwizeye bakamuhinduka bakamwica babaye benshi. Sibura muranyumvise, babaye benshi. Muzi ibyo yabakoreye se? Muzi ko yabahaye imitsima 2 ikavuga akiza n'abarwayi bose n'indembe n'abasazi n'abatewe n'abadayimoni batahari bazi. Ewe ariko ukuntu Yesu ari mwiza, ngo yaravuze ngo nimubicaze mubahe ibiryo, ngo hariho n'abavuye kure isarita amatsinda mu nzira. Yesu apima n'urugendo n'amatike ukoresha, Yesu byose arabizi kuri detail. Haleluya. Ntabwo unyumvise. Hari n'abavuye kure nimubahe ibiryo isarita amatsinda hehe mu nzira. Ntabwo Yesu ashaka inzara kwica, kuko yabwiye abigishwa bati mwabagira kwizera gukema. Kukimuganya ntimukibaza iby'ibiryo n'imyambaro, kuko umubiri uruta imyambaro. Ko nta wakwambika, nta wasaba imyambaro umubiri udahari, habanje umubiri imyambaro bada iza nyuma. Haleluya. Kandi n'ubugingo buruta ibyo kurya. Ntimukaganye. Arababwira ati ese ntimuzi ko ibishwi 5 biguri kuta rimwe? Nta na kimwe kigwa hasi mu ijuru atabizi. Ntimuruta ibishwi byinshi mwabafite kwizera gukemwe. Haleluya. Ntimukavuga ngo tuzarya iki tuzanywa iki. Yesu azi ko tugomba kurya tukarenzaho n'ingotomero. Ngo muzarya iki muzanywa iki, twose yadushyize mu Yesu azi detail. Yesu azi ubuzima. Yabujemo abunyuramo aciye mu bakeneye, asozereza Yerusalemu mu bakomeye. Haleluya. Hari n'igihe bashatse kumwica abereka ko akomeye kandi yiyoroheje. Bamugejeje Nazareti, afata ariko ibintu ahorakora wamuhirika kumanga. Hari ahantu bamujyanye hacuramye Nazareti cyane, baramujyana ngo bamushushu bikana gutya ngo bamutembagaze. Bibiliya ngo arabiyufura. Twageze Abayahudi baratubwira ngo arabiyufuye twatabora, ngo ariko agiye mu buryo bw'ubumana. Bashaka hanyuze baramubura. Haleluya. Baravuga ati wa mugabo arakomeye. Ikindi gihe bakamurwanya bakagira gute, yakora igitangaza akavuga tumva ni Mesiya uko biri kose turamumenye, ahubwo mushaka amavuta tumwimike adukize abaroma rwose, tumwimika mu mwami w'iki gihugu. Ntibamenya ko ari umwami waje gukura Satani, gutsinda Satani wo mu mitima. Bashaka kumugira umwami uzakemura ibibazo by'igihugu, ngo akuremwe abaroma asubize Abayuda ingoma. Ariko ingoma yari yo kutuzana twese natwe abo mu biryo gutandwe tukinjiramo. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Iyo bamwimika akabayobora yari kugarukira hariya. Ariko ubwe yari yivugiye mu gice cya 61 cya Yesaya, yaravuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jyewe, ngo yansigiye amavuta ngo ngwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, ngo yantumye kuvura imvune zo mu mitima, ngo yantumye kuvura n'ibisenzegeri. Yesu ni umwami w'imbaraga uvura n'imvune yo mu mutima. Dogiteri atavura imvune yo mu mutima, ibikomere by'indani. Hari ahantu urutoki rutagera rwa dogiteri, ariko urutoki rwa Yesu rukora kuri iyo mvune. Ngo yaje kugira ngo nk'abantu ibyishimo bari mu mubabaro, ngo abisize ivu nsoza ikiriyo mbaho imyambaro y'ibyishimo, kuko ari umwami w'amahoro. Yesu agera n'ahantu abantu batagera, kandi ashoboye kuhagera kose yaraharemye. Tugiye gusenga Imana. Ndashaka kukubaza, iki gitangaza waracyakiriye cyangwa uracyabitegereje ibitangaza? Ushobora kuvuga uti urahaze nuko utazi ingorane ndimo, ariko Yesu azi ingorane urimo. Nyine sinziza, ariko nanjye mfite izanjye. Ariko twese ikitangaje gikomeye nuko Yesu azi buri muntu wese uko ari. Haleluya. Nurya tudasura tutaza aha, Yesu arahazi. Ahimbazwa ko ari igitangaza. Imana ishimwe. Kera habayeho ububyutse bwinshi cyane mu bantu, bwinshi cyane.
umuntu kugeza ubwo ajya agendana n'Imana akagendana nayo. Hari umuntu umwe ngo wagendanaga n'Imana bakavugana, ngo ariko akaza kubwirwa nuko mu rugendo rwe barimo bagenda nk'ubampagaze, murabona igicucu mukibona, yaba ari mu nzira kugira ngo ikimenyetso Imana yamuhaga ngo amenye ko bari kumwe, ngo akabona ibicucu bibiri, ngo akagenda ahumuritse, ubundi bakavugana. Kuvugana n'Imana n'uburyo bw'umutima. Bageze ahantu h'ishyamba rikomeye cyane, abantu babaye mu mujyi ntibazi ishyamba, ariko babaye mu byaro cyangwa mu yandi mahanga atari mu Rwanda mbona nta mashyamba uretse Nyungwe rikomeye, basanga hari ahantu amabandi yicira abantu, hari ahantu hari inyamaswa z'inkazi. Bahageze basanga igico rero. Wa muntu ari yumva ubwoba buraje. Rega Imana tubana mu mwuka, ntabwo tubana mu mubiri nk'uko nkureba. Ubwoba buje asa naho abuze Imana kandi bari kumwe. Ngo aravuga ati ahantu ndahanyura gute ko ntaharenga. Ngo ariko Imana iramukomeza, araharenga, abona araharenza. Abicanye ntibagira icyo bamutwara, inyamaswa ntizamurya. Bageze imbere, kandi ngo icyo gihe yari ageze aho hakomeye, yarebye bya bicucu byombi abona kimwe gusa. Ageze imbere yongera kubona ibicucu byombi. Aravuga ati ariko Mana, nawe uri umunyabwoba ndakumenya. Uhangare tugeze mu ishyamba rya Manyinya n'amagagi mu bicaye, nawe ugira ubwoba unyihishe. Ubuse kubonetse tuharenze, nta kubonye cyagiye rukomeye. Ngo iramusubiza ngo icyatumye ubona igicucu kimwe, nabonye ubwoba bukwisha ndaguheka, kirya gicucu wabonaga cyari cyanjye wari mu mugongo. Haleluya! Imana ikora mu buryo bw'igitangaza kitameze nk'icyo dutekereza twibwira, ariko ibihari. Niyo utayibona rero irahari, aho hantu utayibona irahari, kuko igitangaza arahari. Dore no kubuhumeka niyo gusa. Ku mugambi wa Satani ntago ubuhari, ntago ushoje uyu mwaka n'ugejeje iki gihe, ariko kubw'imbabazi z'Imana irahari. Iyo ugeze ahari intege nkiraheka, kuko yadusezanije ngo nzaguheka imvi zirinde ziba uruyenzi. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Niko mu gutegeko kwa kabiri havuga ngo uko igizu gihungiza hejuru y'ibyana byayo, ngo niko Imana ubwayo yajyaga ihungiza hejuru ikabaterura ikabajyana. Ngo niyo yonyine yabivaniye mu Egiputa, ngo nta yindi mana y'inyamahanga yari ibarimo, yari ibahetse kandi bageze i Kanani. Ko niko Yesu waje nk'igitangaza, ahetse itorero riri mu mugongo no mu kiganza cye. Yaravuze ngo abanje mbafite mu kiganza cyanjye, nta ubasha kubavuvunura mu maboko yanjye. Haleluya! Rero Yesu iyo utamubona bahari, niko mu Kristo ngo yabibonye, ngo yageze mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, yumva amajwi menshi, abona ibyago byinshi, ngo yumva ibiyoka nk'aha mu ruhavu rurerure, mu isayo yumva abadayimoni, umwijima umuhisha inzira, gusubira inyuma ngo abona ntibikunda, gukomeza abona biranze, inzira ngo irafungana, ngo yumva imugenda uruhunge mu mwijima. Mu Kristo arahagarara avuga ati ndabigenza nte, ndakora iki, ni ikihe, ndarwanisha iki? Ngo asubiza inkota mu rwubati, ngo kuko inkota itagombaga kurwana aho hantu. Hari ahantu ugera inkota n'ijambo ry'Imana ukaba utagifashwa naryo, ariko ngo mu Kristo yibuka ko ku nyumba nziza hari indi ntwaro bamuhaye yitwa uburyo bwose bwo gusenga no kwinginga. Haleluya! Ngo abikuramo abariyafata, ngo abona amaguru arananiwe, ngo aravuga ngo aho gusubira inyuma, ngo reka mpatirize ngenda nseta ikirenge gutya, kuko ningira gutya nshobora kugwa mu rwobo, natubiye hano nagwa mu badayimoni, najya gukandagira sinzi bingenda uruhunge. Birahari mu mwijima kwa Satani, mu isi mbi birahari. Abaroza bakoniko nabicanya, bya bintu byose birahari, ariko hamwe n'uwo mucyo witwa Yesu ari we bugingo. Haleluya! Kristo ngo yumva bya ibintu byose byifunze byibaniye, ngo ariko ahitamo kudasubira inyuma, ngo akajya agenda seta ikirenge ariko akomeje imbere. Wisubirayo seta ikirenge ariko ukomeje imbere, utavuyemo Yesu arahari. Ngo agera igihe aravuga ngo umenya nta mana ikiri hano, ngo agera igihe yumva nta jwi ry'Imana yumva, ngo agera igihe ariyoberwa, ngo ayoberwa ijwi rye, ayoberwa iry'Imana, ayoberwa iry'abadayimoni, ngo yumva hari amajwi y'urufayi. Aho hantu umukristo ajya hagera, ngo umukristo arangije aribaza bose, aha hantu ndabigenza gute? Ngo hahita haza n'akandi kajwi, ngo kabi karamwongorera, ngo atuka Imana ibitutsi bibi byinshi. Ni hahandi ujya ugera ukavuga ati ngo ni wowe nasenze, urantereranye, turi kumwe, ni wowe wavuze, barakubeshyeye, ubuse niba uhari uri hehe? Aho hantu turahaca. Ariko umwanditsi yaravuze ngo iyo
yahageze ngo nicyo kimenyetso kiranga abanyabugingo bazajya i Siyoni, ngo utazajyayo ntabwo ajya aca muri iyo nzira, yarayihushije ngo aca mu mucyo gusa. Kristo ngo ahageze aribaza ngo gusa noneho ngo aho ndahava, ngo ariko afata gahunda y'uko akomeza agaseta ikirenge buke buke ariko adasubiye hehe inyuma. Abamwizeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi butuma badasubira inyuma, bagaseta ibirenge bakomeza bajya imbere. Haleluya. Ngo hanyuma iryo jwi rituka Imana cyane, ngo ibitutsi bibi, ngo arababara aravuga ati se nagize intege nke zituka iyo nakundaga cyane kuri uru rwego. Ariko umwanditsi yaravuze ngo nuko ari ubuswa yagize, ngo se watukaga Imana nakajwi ka dayimoni kari kaje gutuka Imana ngo kamubabaze. Ijambo ry'Imana yavuga muri icyo gitabo cy'umugenzi ngo aza kumva indirimbo y'undi mugenzi, ngo aravuga ngo nta Mana ihari, ngo ari yarayobewe ijwi. Urumva kugeragezwa ukiyoberwa, ukayoberwa iby'Imana, urumva hari hakomeye. Ngo ariko aza kumva indi muririmbyi uri imbere ye w'umugenzi ujya i Siyoni, ngo araririmba Zaburi ya 23, ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. W'icyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza, ngo ntunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, gusiga n'amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kigasesekara. Uwo mukristo arishima, ngo aravuga ngo anezezwa n'impamvu eshatu. Ngo aravuga ngo ese muri iki gikombe burya harimo n'abandi, nagize ngo ninjye wahuye n'aka kaga, hari n'abandi. Nagira umugisha nkamushyikira twajyana simbe njyenyine. Impamvu ya kabiri ngo anezezwa na kiriya gice kivuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Ngo umukristo aribwira aravuga ngo nubwo nayobewe kwira aha hantu ibana n'uriya mugenzi, burya nanjye turi kumwe, nuko ibirushya by'aha hantu byambujije kuyibona. Nibyo nashaka kuvuga. Ngo akibitekereza gutyo, ngo umucyo urarasa, umucyo w'ubugingo witwa Yesu, ngo wa mwijima uhinduka umucyo, ngo bya bintu byose abona biri kure ye. Yesu yahingutse byose byigirayo bigahigamira umwami w'amahoro. Yesu yatungutse ibyo mu mwijima biramuhunga. Yesu ngo umucyo urasira igikombe, ngo igikombe gisigaye yakinyuzemo agisuzuye mfite uruburaburizo. Ngo aranezerwa ashyikira wa mugenzi, ngo ahandi hasigaye ngo yasanze agicagashije dore ko tarazi nahageze, ngo asanga igikombe kiri imbere n'ikiri inyuma birangana, ngo ariko kubera umucyo waraje ngo yakinyuzemo gifite amaburaburizo. niko umwanditsi yavuze, ngo kandi cyarimo imitego, ibigoyi, ibisambi, imyobo, imireraju, ibintu ngo byose ngo n'imitego y'amoko yose. Muzi ko aho duca akomeye, none wowe udafite Yesu urumva waharenga. Tugomba kumuha ikaze umwanya wa mbere akatubamo, ngo uwo mucyo urashe, ngo byose yabinyuzemo atabitinya kuko ari kumwe n'umucyo. Iyo Yesu muri kumwe byose bihinduka umucyo. Iyo Yesu yabonetse umucyo ukarasira umutima, utinyuka ibyo watinyaga. Haleluya. Iyo Yesu yabonetse usenga yo wari warananiwe. Iyo aguhingutseho urakomera, nta ukubwiye ngo komera. Iyo atungutse byari byaragusuzuguye byose biramubona bikaguhunga, arakomeye. Tumuhe ikaze n'umwanya wa mbere mu mitima yacu. Yesu ni igitangaza, ni umujyanama. Yesu akugira inama. Pawulo yaravuze ngo si ibyo gusa, dufite no gutekereza kwa Kristo. Iyo uri mu Mana neza, Yesu ayobora ibitekerezo byawe. Kwirirwa ugenda uvuga uti runaka wangira inama ku iki kibazo, ariko kanaka ko numva ntaye umutwe. Iyo Yesu muri kumwe ayobora ibitekerezo byawe mu nzira y'ubushake bw'Imana. Niko Imana yabwiye Dawidi amaze kwihana icyaha cye cyo gusambana na Batisheba no kwicisha Uriya muri Zaburi ya 32. Yamaze kwihana ibyaha bye byose, yaravuze ngo nakurondore ibyaha byanjye, ngo sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye, ngo nawe ubinkuraho, ngo umpa amahoro. Imana iramusubiza ngo noneho nzakuyobora inzira unyuramo, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Haleluya. Azitwa umujyanama. Yesu ni umujyanama, aho abajyanama benshi babuze. Yesu ni igitangaza. Iyo umwakiriye ibindi bitangaza birizana. Yageze kwa Lazaro aramuzura batarabivuganye. Ntago yigeze abwira Mariya na Marita ngo kuko muri inshuti zanyu musaza wanyu azapfa muzure. Yaricecekeye kuko bari inshuti ze baramwakiriye. Arareka ararwara ntiyahagera, arareka arapfa ntiyahagera, areka marakane. Ahazi abereka igitangaza, avuga tuwo twakiriye ni igitangaza. Ngo kuko abana n'abamwakiriye hajya kubwira
ibyo atavuga rwose akabyihorera, ariko umunsi azaza muri kumwe azitamurura arabikora, bakamenya yuko Yesu mwabanye, nawe ukongera ukamutangarira. Yesu ni igitangaza cya buri munsi. Mwakira, ashobora gukora ibyo mwavuganye n'ibirenze ibyo twibwira n'ibyo tuvuga. Uramufite? Mugezanyije he? Wasubiye inyuma? Wahuye n'igikombe? Ni amajwi menshi? Usigaye wariyobewe? Warasengaga biranga? Intege nke zaraje? Ariko we ni umunyembaraga kuko utware uri ku bitugu bye. Mwakire neza ijambo ry'Imana, tugiye gusenga Imana. Yohana yaravuze ngo ibimwuzuye nibyo twahaweho, ngo ubu ni ubuntu bukurikira ubundi. Mu Kirundi harabaho ni ubuntu bugerekeranye. Mbese ibintu byuzuye Yesu wabihaweho. Iyo umuntu acangase, Satani asukamo, ariko iyo wujuje Yesu yuzuye muri wowe, nibyo Satani agerageje gusukamo bimeneka inyuma. Mureke duhaguruke dusabe Imana imbaraga, turebe ko hacaga kuzuzamwe ibindi, Yesu yakongera akahuzuza icyo cyena. Aho hantu hasigaye huzuye amagambo utagiraga, hakuzura ishyari kandi ntaryo wagiraga, hakuzura uburakari burenze ubwo wari waranesheje. Nawe ko nta mutima urya ruswa, mbese aho hantu huzuye iki? Hari ikintu ubona cyasimbuwe n'ikindi kitari cyiza, tugiye kukibwira Yesu. Imana iguhe umugisha. Muri iteraniro tugiye gusaba Yesu imbaraga, gitangaza yongera ature ahora dutangaza. Niwe dushaka kongera kumundi mwanya wa mbere. Abantu bagiye Babuloni bagezeyo bamarayo igihe, ariko n'igihe batahiye ngo batahukana ibintu by'i Babuloni, ariko umunsi umwe ngo baraterana bumva ijambo ry'Imana, ngo baravuga bati tubonye amakosa twakoze, nuko twatahukanye ibyo tuvanye i Babuloni, mureke nabyo tubikuremo. Ngo babikuramo bihana iminsi 7 yose. Ngo ariko birangiye basezera abagore b'abanyamahanga n'abana bavuga urushidodi n'uruyuda. Ngo barabisobanura, ariko byafashe iminsi 7 bihana. Ngo baravuga ngo ubu tugiye gusezerana n'Imana yacu amasezerano mashyashya. Haleluya. Ngo baravuga ngo aya masezerano mashya tugiye gusezerana biri muri Ezira no muri Nehemiya. Ngo abakuru bacu, abayobozi, ngo nibaze bayasinye mu kimbo cy'abaturage ko dusezeranye n'Imana ko tugiye kuvanamo ibyo twanduriye i Babuloni. Yesu ni Babuloni twanduza byinshi. Iyo tugeze hano umukristo wese agomba gusezerana n'Imana andi masezerano mashya. Niba utaraguye ngo unywe inzoga, ariko hari ibyavuye muri wowe hazamwe ibindi. Niba utaraguye ngo unywe inzoga n'itabi ukore n'abiryo by'abapagani, ariko imbaraga ufite urabona yuko zarabuze ngo zimeze nk'izo wahoranye. None waba uhari warasubiye inyuma mu mutima wawe ukananirwa ugatinyuka ibyo watinyaga, ngo uzamure ikiganza weho tugusengere ku mwihariko. Tugiye gusezerana n'Imana amasezerano mashyashya yo kongera gutuza Yesu akabona ikibanza. Urahari wasubiye inyuma? Se waba uhari ngo wakira Yesu nk'umwami n'umukiza bwa mbere, gutwereka ikiganza tugusengere ku mwihariko? Urahari? Niba udahari, ni twebwe tugiye kongera gusezerana na gitangaza agaruke. Yesu umaze iminsi amajwi atuma wumva Imana yaraguhemukiye? Oya, ntihemuka. Niyo utayireba y'ibihari, Yesu aba ahari. Nibirushya, nibigukingiriza, n'umwijima, nuko umucyo waje ntubimenye, ariko umucyo arahari ni Yesu. Tugiye gusenga Imana. Rero icyifuzo ugize kibwire Yesu. Ntabwo nagusengera kuko sinzi nuko umeze, ahubwo nanjye ngiye gusenga, nanjye nisengere. Ariko nawe bibwire Yesu ibyo ubura, dore ari aha ngaha ari kumwe natwe. Yubaha amateraniro. Mana yacu, Mwami wacu, mpagaze imbere y'ubwiza bwawe nguhendahenda, nguha ikaze, nkwinginga, ngusaba ngo ungirire neza, undebe neza. Duhagaze imbere y'amaso yawe, uri igitangaza, uri umujyanama, uri Imana ikomeye, uri Data wa twese uhoraho, uri umwami w'amahoro. Abantu batakaje amahoro, dusigaranye ubwoba bw'ubuzima, dusigaranye ubwoba bw'ejo, dusigaranye ubwoba bw'uko bizagenda. Abantu basigaranye ubwoba bw'uko bazamera, uko abana babo bazamera, uko ubuzima bazabugenza, uko ibyahombye bizagaruka, uko ibyabuze bazabigeraho. Aho bageze ko abantu bafite ubwoba bw'ubuzima, umuntu wese ntabwo ahagazemo ari mu bwoba bw'igihe. Ariko uyu mwanya uri igitangaza, uri umujyanama, uri Imana ikomeye, uri Data wa twese uhoraho, uri umwami w'amahoro. Twirukanire ubwoba bw'igihe, twirukanire amajwi ya Satani,
Mana vidura ibintu byageze mu mitima y'abantu, ujya kure rwose, barahabuka barakubura, ubugingo burumye, kwishima kurabuze, ari wowe utanga ibyishimo, amahoro yarabuze kandi uri umwami w'amahoro, ibyiringiro birakamye kandi urabifite. Mu izina rya Yesu turasenze, manura imbaraga n'umwuka n'umuriro, garuka muri twebwe, garuka mwami w'itorero, rimbura ibiduteye ubwoba, rimbura amajwi adukangisha, twirukanira ibi bitero, imbaraga zawe zifatamira ibiturwanya. Mana duhagaze kuri uyu mugoroba dusabye ubutabazi bwihuse bugere ku mukobwa, ku musore, ku mugabo. Fata imbaraga z'umwijima zagushije abantu mu rwihereranwa, mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe ryongere ribyara abantu bwa kabiri, abantu babyarwe n'ijambo bitavuye ku bushake bw'umuntu, niko wavuze. Umaze kuza bakwakiriye, wabahaye ubushobozi. Twongeye gusaba ubushobozi, twongeye gusaba ubutware, twongeye gusaba imbaraga, twongeye gusaba guhindurwa, twongeye gusaba kwirukanirwa umubi mu mayira yose, mu buryo bwose. Mana tugusabye umwiteguro, kuko uri hafi kugaruka. Wahoze uzahoraho, ntuzahora uvuka, ahubwo waravutse, waje ku bwacu, hasigaye kugaruka. Ibimenyetso byerekana kuje ngibi turabifite mu biganza, turabigenderamo, turabiraramo, turabibona. Niyo makuru dufite. Hari amakuru avuga kuri bugufi kugaruka, hari ibimenyetso byerekana kuri bugufi kuza. Dusobanurire, tugira inama igihe kitadufunga, tugira inama tutayoba, tugira inama tutayoberwa, tugira inama tutananirwa, tugira inama tudaheranwa, tugira inama. Yesu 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 Yesu, gira inama abana b'Imana mu mpande enye z'isi. Tugira inama kuko isi nayo iratugira inama. Tugira inama amajwi y'isi aratwinginga. Tugira inama ibikubye n'ibiteye ubwoba biriho. Tinyura imitima yacu, manura imbaraga n'ubutware. Tugira inama tujijuke, tuve mu rujijo, dusobanukirwe iby'iminsi n'ibihe, tumenye ko kugaruka kwawe kwegereje. Urakoze, utubabarire ibyaha n'ibicumuro, tweze utwuhagira, utuboneze, udutunganye, twitegure kuri bugufi kugaruka. Turagushimiye gitangaza mu gihe nama, turagushimiye Mana ikomeye, turagushimiye Data wa twese uhoraho. Mana turagushimiye Yesu, ntabwo wavira mwaho ntuzemera ko itorero rizimira, ntiwavira mwaho waricunguje amaraso yawe. Ntabwo Mana ijambo ryawe rizagaruka rikuzaniye umugeni, waritumye mu isi kuroba no gufata. Reka rifata umuhigo, rifata miri, rifata umuhigo, rifata miri, rikurikirane, ricakire, rineshe, riganze, risize, riture, ryubake. Mwami Yesu, ritere imbuto. Urakoze, tugukomeye amashyi menshi, ko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose kandi ziruta ibyaha byacu, mu izina rya Yesu.